Dutanye n'umusore witegereza umurambo w'umukobwa, arangije awurira hejuru, atangira kuwusambanya. Nyuma y'akanya umurambo w'umukobwa uhita uzuka. Umusore avuva avuza induru, n'inshuti ze zihita ziza kureba ikibaye. Ba basore bumvisha hari undi muntu uri kuza muri morgue, barangije bajya kwihisha. Wa mukobwa barimo bafata ku ngufu atangira kunira asaba ubufasha, gusa umusore kuko yari yambaye ibikuteri bisakuza ntiyamwumva, asohoka atamufashije. Bahita badusubiza inyuma y'amasaha make mbere y'uko ibi byose biba. Batujyanye mu bitaro, batwereka umuganga uri gusunika umurambo w'umuntu. Ku maradiyo n'amateleviziyo nabo bari gutangaza ko umustarikazi Anna Frize yapfiriye muri dushe, gusa ko bataramenya icyamwishe. Wa muganga warimo asunika wa murambo yawugejeje muri morgue, arangira arawufungura, duhita tumenya ko ari wa mustarikazi bavugaga ko yapfiriye muri dushe. Ku rundi ruhande batwereka abasore babiri baza gushaka inshuti yabo yitwa Paul ku bitaro. Paul abagezeho, barangije bamusaba ko bajyana mu kirori, gusa Paul ababwira ko nta mwanya afite. Paul yahise afata inshuti ye azijyana hanze, barangije batangira kuhanywera ibiyobyabwenge. Bamaze kubihagarara n'abafata ajya kubereka umurambo w'umustarikazi Anna Frize. Binjiye muri morgue, Javi watinyaga imirambo atangira gupapa, gusa Paul amubwira ko ntacyo umurambo umutwara. Nyuma batwereka abasore babona umurambo wa Anna, maze umusazi Ivan atangira kuwukorakora. Ivan abajije Paul nimba byakunda ko umuntu muzima yaryamana n'umurambo. Paul amubwira ko byakunda akoresheje amacandwe. Ivan yahise azana igitekerezo cy'uko bose baryamana nawe. Paul yemeye, Javi ahita atangira kubatuka, ababwiye ko mu kirori bagiyemo kirimo abakobwa, bamubwira ko atari abasitari nka Anna Frize. Paul yahise afata Java amujyana mu cyumba, maze Ivan aba ari ubanza. Bageze mu cyumba, Java atangira gutuka inshuti ze zombi. Ivan arangije ibyo yakoraga, ahamagara Paul nawe ngo ajyeyo. Muganga ajya ku murambo uvuyeho na mugenzi we. Twihuse batwereka Anna azuka, gusa cya Paul cyatwawe nticyayibona. Nyuma y'akanya bahuje amaso, Paul amuva avuza induru, n'inshuti ze ziramwumva, zihita ziza ziruka. Paul yababwiye ko Anna yakangutse kare, maze cya Ivan gihita gitangira gutitira. Java atangiye kumwitaho, bahita bumva umuntu afunguye urugi, barangije batwikira Anna, bazimya n'amatara, bo bajya kwihisha. Nyuma batwereka undi musore azana umurambo muri morgue, abonye n'agatanda kandi gaparitse n'abaza kugasunika. Anna wari ukari munsi atangira kunira asaba ubufasha, gusa umusore kuko yari yambaye ibikuteri bisakuza ntiyamwumva. Anna yahise abimenya, arangiye atangira kubuja amaboko ngo yivaneho urutambaro. Amaze kurwikuraho, bihurana n'umuhungu yahindukiye arimo gusohoka. Anna agerageje no kumuhamagara biranga, umusore azimya amatara ahita yisohokera. Twihuse batwereka abasore bakora inama ya batatu, Ivan na Paul, barangije batangira gusobanurira Javi ko Anna nasohoka azaba arega bagafunga ubuzima bwabo bwose. Javi yahise ababaza ikindi bakora, maze Ivan amubwira ko igisubizo ari ukumwica. Javi yumva ishajemo iby'urupfu, abwira ko bitashoboka, afata n'agatanda ka Anna atangira kumusohora. Ivan yahise ajya imbere, arangiye yitambika Javi, amusaba ko babanza bakumvikana. Javi yatatse Ivan, Ivan ahita amujya amutera agahinda ke kose. Paul aza kubakiza Javi ari kuvirirana, umutwe we wose wuzuye amaraso. Nyuma Ivan yavumbuye ibyo yakoze, arangiye atangira gusaba Javi imbabazi. Ivan abajije Paul uburyo bamusohora hano, Paul amubwira ko yibagira urufunguzo hanze, wa musore wundi akaba yabafungiranye. Paul yahise agira igitekerezo, yarangiye abwira Ivan ko agiye guhamagara inshuti ye ngo izimukingurire. Gusa mbere y'uko bayahamagara, bafata Anna na Javi bahisha mu ruhinduro rw'imyenda, banakora isuku ahantu hose kugira ngo inshuti ya Paul itaza kurabu. Nimba uri umukunzi w'amakuru agezweho y'abahanzi, siporo n'imyidagaduro, ufite inkuru z'ahantu wajya ubisanga hizewe ku isheja.com. Iyi website iguha amakuru yose ashyushye kuva mu isi ya politiki kugeza muri bizinesi, ndetse n'agakuru kose uzajya wumva gacyaracyara hanze aha, uzajya ubanza ujye kugakonfirimira ku isheja.com. Si n'ibyo gusa, nimba uri n'umukunzi wa tekinoloji nshya na filime zisohotse vuba nkanjye, isheja.com iratubereye. Kanda link ya mbere muri description cyangwa se social media zaba usearchinga isheja.com kuri Facebook na Twitter, ubundi uzanshimira nyuma. Urakoze cyane isheja.com gutera inkunga video yacu. Twihuse batwereka ya nshuti ya Paul yinjira muri morgue, anarangira profita atangira kuvuza induru, gusa Ivan amupfuka umunwa, umugabo asohoka atamwumvishe. Ba Paul bamaze gusohoka, Ivan arebye Java asanga yitabye Imana. Paul nawe agarutse abibonye ahita atangira kurira, gusa Ivan amujyana hanze, amubwira ko bagomba kujugunya umurambo wa Jave mu bikontineri biri hanze. Ku rundi ruhande batwereka anaruruka ku gitanda, arangije afata telefone ya Jave atangira guhamagara. Ba Paul barimo baganira hanze binjiye bahita bayimwaka. Ivan akomfurimye asanga Ana koko amaze kuvugana na nimero batazi. Ana yahise ababwira ko yahamagaye, ahise amubwira ko yakangutse gusa ko atigeze abatanga. Barangije bamushyira ku gitanda, batangira kumusunika bamujyana hejuru. Bari mu nzira barimo bagenda, ya telefone ya Jave itangira gusona. Ivan ayitabye ahita amenya ko Ana yababeshye, ahubwo ko bamwatse telefone aribwo bari bari kumufata. Ivan yahise agira umujinya, arangira amusubiza muri morgue umukobwa ari kuvuza induru. Amugejejemo atangira no kumukubita inshyi, amuziza ko yamubeshye yirwanaho. Gusa Paul amuhagaritse, Ivan ahita amusaba kumuhambira, bamubwira ko agiye kuzana igikontineri bajugunyamo umurambo wa Jave. Twihuse batwereka Ivan agera hanze, ahahurira n'abaganga baje kwinywera itabi, baramutinza. Ana nawe atangira gutera impuhwe Paul, amubwira ko yatamufata ku ngufu nawe aba atazutse. Ana yabonye trick itari gukora, arangije abeshyira Ivan ko yishe Jave igihe Paul yari yasohotse. Gusa Paul kuko azi ko Ana yababeshye mbere, yanga kumwizera, aranamuzirika, ahita ajya guhanagura amaraso ya Javi mu kindi cyumba. Dusubiye hanze. Batwereka abaganga bagenda, maze Ivan afata kontineri atangira gusubira muri morgue. Ana nayo bari baziritse arihambura, atangira gukuruza inda, agenda ashakisha inzira yamuvana aho ngaho. Nyuma batwereka Ivan agera mu cyumba abuze Ana, ahita atuka Paul. Barangije bagabana inzira, bahita batangira kumuhigira ahantu hose. Gusa nyuma akanya Ivan aba ariwe umufata, haburaga gato ngo bacikire muri ascenseur. Ivan yahise afata akaguru ka Ana, arangije atangira kumukurubangana inzira yose. Bageze mu cyumba, Ivan ahita atuma Paul umusego kugira ngo bamwice atarongera kubateza ibindi bibazo. Paul ababuze, azana amashuka, aba ariwe batangira kumunigisha. Umukobwa baragenda bamufunga amazuru n'umunwa mpaka ashizemo umwuka. Twihuse, Ivan yahise asaba Paul gukora isuku ahantu hose ngo nasohore umurambo wa Javi. Arangije aragenda ajugunya munsi y'umuhanda, gusa kuko ari nijoro ntihagire umuntu umubona. Dusubiye kuri Paul, batwereka ategereje Ivan, gusa bitunguranye yumva Ana akoroye. Paul agiye kureba asanga Ana yongeye kuzuka bwa kabiri, gusa kuri ino nshuro noneho amugirira impuhwe, amusaba kwigira nk'aho yapfuye kugira ngo Ivan atamubona. Nyuma batwereka Ivan agaruka, arangije abaza Paul nimba ahantu hose yahanaguye nta kimenyetso yasize. Paul amubwiye ko ntacyo, bahita bafata inzira baragenda. Gusa bari mu nzira, Ivan yibuka ko yibagiwe indangamuntu ye muri morgue. Ivan yahise asubira inyuma, akinjira muri morgue akubitana Ana ari kwambara. Ivan n'umujinya mwinshi agira ngo Paul ari kumugambanira we na Ana. Ivan arangariye kuri Paul, anamuturuka inyuma, amutera imakasi mu mugongo, ahindukiye amutera no mu ijosi. Ivan ibye biba birangiriye aho. Cya Paul nacyo cyahise gihaguruka gitangiye gutera impuhwe, bagitera imakasi mu nda, aguye no hasi. Umukobwa amusanga yamujombagura imakasi adahagarara, amakinga sure ko n'imizimu yabo itazigera igaruka hano ku isi. Reba n'iyi filime, umugore wafuriraga umugabo we nyuma akicuza.